Ndagusuhuje cyane wunteze amatwi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bukomeze kubana nawe aho uri hose. Uyu mwanya tugezemo ni umwanya wo kongera kureba incamake y'ibyigisho byinshi byo gusaba twize muri iki cyumweru. Twarebeye hamwe amagambo avuga ngo gukomezwa n'ibyiringiro. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana idukunda. Reka uyu mwanya tugushimire yuko waduhaye ibyiringiro bibonerwa muri wowe. Ugwemera kudupfira ku musaraba. Reka rero iyo neza watugiriye turusheho kwinezerwa kandi dukomezwe nayo mwami turakwinginze. Komeza duhuguze ijambo ryawe kandi duhe kukwitegura kugira ngo ugiye kuzagaruka tuzagusanganire. Tusenye mu izina ryawe Yesu. Amena. Icyigisho twariye muri kino cyumweru cyari gifite icyo kuvuga kiboneka muri Yesaya 25:9 havuga ngo nuko uwo munsi bazavuga ngo iyi niyo mana yacu twategerezaga niyo izadukiza, uyu niwe Uwiteka twategerezaga, tuzanezerwa twishimire agakiza ke. Uko ibintu byahanuwe byagendaga bisohora, abantu bo hirya no hino ku isi batangiye kujambura no kubwiriza ku byerekeye kwegereza kugaruka kwa Yesu. Muri bo harimo Yohana Aruberekiti Bengeli wabayeho kuva mu 1687 kugera mu 1752 mu Budage. Harimo uwitwa Manuel Lacunza wabayeho mu 1731 kugera mu 1801 muri Chili. William Miller wabayeho mu 1782 kugera mu 1861 muri Amerika y'Amajyaruguru. Harimo Yosefu Wolufu wabayeho mu 1821 kugera mu 1845 wagejeje ubutumwa muri Afurika, Egiputa, Abisiniya, Aziya, Palestina, Siriya, Uperesi, Uzbekistan n'Ubuhinde. Bona abandi bari baranditse mbere bageze ku mwanzuro umwe, Yesu yazagaruka hagati mu kinyejana cya 19. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ibijyanye no kugaruka kwa Yesu, aho turi busuzume ibyiringiro by'umugisha. Turareba ingingo ivuga ngo Yesu azaza ate, twongere turebe ibya William Miller uburyo gusobanura Bibiliya, ndetse turebere hamwe igihe cya gihanuzi n'ubuhanuzi bw'iminsi 2300. Reka dutangirane no kugaruka kwa Yesu, ibyiringiro by'umugisha. Muri Tito 2:13 haravuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Imana yacu ikomeye n'umukiza. Kuva Yesu adusezeranije kugaruka nk'uko muri Yohana 14:23, ibi byabaye byiringiro by'abizera bose kugeza uyu munsi, kuko tumaze kubisoma muri Tito 2:13. Ibi byiringiro bigaragara mu myizere ya Kiliziya Gatolika y'i Roma ndetse na Kiliziya y'Abarutodoksi yigishwa kandi n'itorero ry'Abangilikani nk'uko yigishijwe na Luteri, Kaluvini n'abandi bagorozi. Niki kigira kugaruka kwa Yesu ikintu gitegerejwe cyane bene aka kageni? Hari impamvu zabyo. Impamvu ya mbere nuko hariho ukumenyesha iherezo ry'indwara n'imibabaro n'urupfu. Kugaruka kwa Yesu gusobanura iherezo ry'ubukene, akarengane n'ikandamiza. Kugaruka kwa Yesu kandi gushyira iherezo kwihangana amakimbirane n'intambara. Kugaruka kwa Yesu gufungurira imiryango isi y'amahoro, umunezero no gusabana n'Imana iteka ryose. Mbese Yesu azaza ate? Muri Mateyo 24:27 aravuga ngo kuko nk'uko umurabyo urabiriza uburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Mu kinyejana cya 19 abaprotestanti bagoretse inyigisho yo kugaruka kwa Yesu
bigisha ko Yesu azashyiraho ubwami bwo ku isi bw'imyaka igihumbi y'amahoro. Kugaruka mbere y'imyaka igihumbi y'amahoro ku isi cyangwa ko hazabaho igihe cy'imyaka igihumbi cy'amahoro mbere yo kugaruka kwa Yesu, kugaruka nyuma y'imyaka igihumbi y'amahoro ku isi. Ariko abagorozi bigishije ko ikinyagihumbi kizabanzirizwa no kugaruka kwa Yesu kandi ko iyo byajyaga kubaho. Nkuko tubona muri byahishuwe igice cya 22:20 haravuga ngo, mu buryo butari ibimenyetso dore ndaza vuba. Mu buryo bugaragara muri Matayo 24:27 n'ibyahishuwe igice cya 20:7 haravuga ngo amaso yose azamureba. Naho mu buryo bwumvikana mu matwi mu rwambiro rw'Abatesalonike iki cya 4:16 ndetse n'urwambiro rw'Abakorinto iki cya 15:52 haravuga ngo aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'imanda y'Imana. Hari ubundi buryo Yesu azazamo, uburyo bw'icyubahiro, abapfuye bazazuka, abakiriho bahindurwe, maze tuzamaranwe n'umwami wacu. Urwambiro rw'Abatesalonike 4:13-18 ndetse n'urwambiro rw'Abakorinto iki cya 15 uhereye ku 51 kugera 55. Reka turebe ibya William Mirere. Hari uburyo bwabaye bwo gusobanura Bibiliya. Iyo turebye muri Yesaya igice cya 28:10 haravuga ngo, kuko ibye ari ugutoza itegeko rikurikirwa n'irindi, itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo n'umurongo ku murongo, aha bikeya hariya bikeya. William Mireri ashingiye ku magambo ya Yesaya igice cya 28:10 yanzuye ko Bibiliya yisobanura ubwayo. Yahereye mu itangiriro yiga buri murongo wa Bibiliya, ahatasobanukirwaga neza yashakiraga ubusobanuro mu yindi mirongo ya Bibiliya. Muri ubwo buryo Umwuka Wera yaramumurikiye kugeza igihe Bibiliya yamufunguriwe. Ageze mu bice by'ubuhanuzi yavumbuye ko iryo hame rishobora gukurikizwa no muri bwo. William Mireri yashyize mu bikorwa iryo hame atungurwa n'ibyo yavumbuye. Muri bimwe yavumbuye, iyo turebye mu buhanuzi muri Daniyeli 7:17 kugera n'umurongo wa 23 haravuga ngo inyamaswa zigereranya ubwami cyangwa se abami. Ibyo biri mu buhanuzi. Umuyaga ugereranya kurimbuka nkuko biboneka muri Yeremiya 19:36. Mu gice 15:15 amazi ageranywa abantu benshi. Iyo turebye muri Ezekiyeli 23:4 ndetse n'ubwa kabiri rwako n'igice cya 11:12 abagore bageranywa amatorero. Naho mu kubara 15:34 ndetse na Ezekiyeli 4:6 iminsi igereranywa imyaka isanzwe. Ibyo byose niko ubuhanuzi busobanuka, kandi William Mireri mu gucukumbura niko nawe yabibonye. Reka turebere hamwe igihe cya gihanuzi. Aransubiza ati, bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Ayo magambo aboneka muri Daniyeli igice cya 8:14. Hamwe n'ibyo, mu gihe cya Mireri isi yatekerezwaga ko aribwo buturo, maze Mireri yemeza ko ubuhanuzi bujyanye no kwezwa k'ubuturo bwerekezaga ku gihe cyo kugaruka kwa Yesu. Yabonye ko Gaburiyeli yasobanuye Daniyeli akana kariya kwiyerekwa. Icya mbere, hari imfizi y'intama ariyo isobanura ubumedi n'ubuperesi nk'uko tubona mu gice cya Daniyeli mu gice cya 8:20. Hari sekurume y'ihene ariyo igaragaza ubugiriki nk'uko tubona muri Daniyeli cya 8:21a. Ihembe ryavunitse na Alexandre n'abamuzunguye nk'uko biboneka muri Daniyeli cya 8:21b-22. Agahembe gato ni Roma, yaba ibya politike n'iby'idini. Ibyo ni Daniyeli 8:23-25. Nyamara iminsi 2300 yari yasigaye idasobanuwe nk'uko tubona tuyibona muri Daniyeli 8:26-27. Nyuma y'imyaka runaka, Gaburiyeli yongeye koherezwa gusobanurira Daniyeli kuri iyo ngingo. Nk'uko tubona muri Daniyeli 8:23, yasobanuye ko hari igihe runaka cyangwa cyakaswe, kandi ko kizatangirana no gutangazwa kw'iteka ryo gusana no kubaka Yerusalemu.
aho tubona muri Daniyeli cya 24 kugera 25. Mirele aramutse abonye iri teka yajyaga kumenya intangiriro y'iminsi cyangwa se imyaka 2300. Reka turebere hamwe ubuhanuzi bw'iminsi 2300. Muri Ezira igice cya 7:25 aravuga ngo, kandi nawe Ezira, uko ubwenge bw'Imana yawe bukurimo, uzatoranye abatware n'abacamanza bo gucira imanza abantu bo hakurya y'uruzi, abazi amategeko y'Imana yawe bose, n'utayazi muzajye muyamwigisha. Mu mwaka wa 7 wa Atazeruzi umwami w'Uparesi, Ezira yahawe itegeko ryo kujya i Yerusalemu kandi akagira ubwigenge busesuye bwa politiki bwo kurangiza gusana umurwa. Ibyo wabisanga muri Ezira ya 7:14, 14:21, 21:25. Hari mu mwaka wa 457 mbere ya Kristo. Nk'uko ubuhanuzi bw'ibyumweru 70 byerekana, kongera kubaka Yerusalemu neza byatwaye imyaka 49, maze hashinga imyaka 434 kugeza ku kuza kwa Mesiya, kuko tuboneka muri Daniyeli cya 25. Iyi mibare ishyira umubatizo wa Yesu mu mwaka 27 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, n'irangira ry'umweru 70 mu mwaka 34 nyuma ya Kristo. Mireli yashyize hamwe ibika by'indangaminsi ya gihanuzi, yanzura avuga kugaruka kwa Yesu kwajyaga kubaho mu gihe runaka cy'umwaka w'1843. Nyuma yo kubona ko batigeze bita ku mateka agaragaza ko nta mwaka wa zeru wabayeho, hemejwe ko Yesu yajyaga kugaruka mu mwaka w'1844. Ubuhanuzi bw'iminsi 300 nk'uko tubona muri Daniyeli 7:24, havuga ngo ibyumweru 70 byakatiweho ubwoko bwawe n'umurwa wawe wera, bizageza iminsi 2300 uko bukiye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Iyi myaka 2300 rero ibarwa ite? Reka tubanze turebe ibyumweru 7. Iyo turebye icyumweru kigira iminsi 7, bivuga ngo ni imyaka 49. Iyi rero itangirana n'itegeko rya Leta Zeruzi ryatanzwe muri 457 imbere ya Kristo kugeza ku mwaka wa 408 imbere ya Kristo, Yerusalemu yarubatswe. Hakaza ibindi by'umweru 632 ariyo buhanye n'imyaka 434, harimo igice cy'ibyumweru 70 gihanye n'imyaka 490. Ku gihe Yesu yasizwe nk'uko biboneka mu mwaka wa 27 nyuma ya Kristo, harimo icyumweru kimwe kirimo ibice bibiri, imyaka itatu, aricyo cyaba gifite imyaka itatu n'igice, imyaka itatu n'igice. Igice kimwe cyarangiye muri 31 nyuma ya Yesu Kristo, Yesu yarabambwe. Naho 34, Stefano yatewe amabuye ubwo ubutumwa bwari bwemeye kujya mu banyamahanga. Kugera mu myaka 1810, ubutumwa bwiza ku banyamahanga bwagombaga kubageraho. Naho mu 1844 nyuma ya Kristo, kwezwa kuturo bwera. Nuko imibare yari ibaze mu gihe cya William Mireri. Hari amagambo Ellen White yanditse mu ntambara ikomeye ya 17, afite umutwe uvuga ngo intego za mu gitondo kuri page 118. Haravuga ngo umugabane umwe w'ukuri kw'ingenzi kandi kunejeje bihebuje kwahishuwe na Bibiliya, ni ukuvuga ijyo kugaruka kwa Yesu Kristo aje gusoza umurimo ukomeye wo gucungura umuntu. Ubwoko bw'Imana bwabaye mu rugendo, bukamara igihe butuye mu gihugu no mu gicucu cy'urupfu, bufite ibyiringiro bishyitse kandi bitera ibyishimo, bakura mu isezerano ryo kugaruka kwa Kristo we kuzuka n'ubugingo. Ubwo azaba aje kugarura imuhira abe bagizwe ibicibwa, inyigisho yo kugaruka kwa Kristo ni ryo pfundo ry'ibyanditswe byera. Hari icyo tugomba rero kwitaho n'uyu munsi umwe. Uyu munsi tugomba kuba indahemuka ku byo twizeye. Uyu munsi tugomba gukunda Imana n'umutima wose, kandi tugakunda bagenzi bacu nk'uko twikunda. Uyu munsi tugomba kurwanya ibishuko by'umwanzi, kandi kubw'ubuntu bwa Kristo tukanesha. Nibwo tuzaba amaso tugategereza kugaruka kwa Kristo. Buri munsi dukwiye kubaho nk'aho tuzi ko uyu waba umunsi wa nyuma turi kuri iyi si. Turamutse tuzi ko Kristo azaza ejo, mbese ntitwahundagaza muri uyu munsi amagambo meza yose, imirimo yose
inzira cyangwa se inzira inarije mu buryo bwose twabishobozwa. Ayo magambo aboneka muri igitabo cya Ellen White kitwa In Heavenly Places cyo muri December mu mwaka wa 1300, gifite kuri page ya 355. Aha rero niho dusoreje aya magambo twarebaga hamwe agendanye no gusorerwa kw'ibyiringiro. Reka rero ibi byiringiro bidukomeze kandi bidutere gukomera koko, maze ibyiringiro dukura kuri Yesu Kristo tubigeze kuri bose babasha kumenya ukuri. Reka rero uyu mwanya tunezezwe n'uko Yesu Kristo yitwitangiye kandi agakomeza kutuba hafi ngo n'ubundi akomeze adufashe atuyobore mu nzira nziza zatuma tumusanganira ubwo azabagarutse. Niyo sabira buri wese mu izina rya Yesu. Dusenge. Turagushimiye cyane Imana yacu yuko mugiye nk'iki ngiki wanditse ibyanditswe byera kugira ngo tubijyemo tumenye ukuri kuyoboye iyi si. Turagushimiye cyane kandi tugusaba kugira ngo uduhe imbaraga zo kurushaho no gukorera. Dusenge mu izina rya Yesu. Amena.